Umwana yabajije se ati: "Ese Imana ingana gute?" Se aramusubiza ati: "Biterwa n'uyireba, mwana wanjye." Umwana aratangara cyane, niko kumubaza nanone ati: "Kubera iki?" Se niko kubona indege hejuru, ahita amubaza ati: "Iriya ndege ingana ite?" Umwana arasubiza ati: "Ndabona ari ntoya cyane, yenda kungana n'urushishi." Wa mubyeyi nanone afata wa mwana we, amujyana ku kibuga cy'indege, maze amwereka indege, ubundi aramubaza ati: "Iyi ndege ingana ite?" Maze umwana arasubiza ati: "Ndabona ari nini cyane, ingana umusozi." Se niko guhita amubwira ati: "Imana nayo ni uko igaragara imbere y'umuntu. Uko ingana biterwa n'intera iri hagati yawe nayo. Bityo uko uri hafi y'Imana niko uzayibona ko ihambaye mu buzima bwawe, ukumva iguhagije, ukumva uyizeye, kandi ukumva iguha umutuzo. Nimba wowe atari ukubona Imana, ni ngombwa ko uhindura imboni yawe, ukiyegereza Imana ku buryo uyibona uyegereye, kugira ngo utangire ubone ibitangaza mu buzima bwawe, mwana wanjye."